murakoze ba sacerdoti biyeguriye Imana, bayobozi mu nzego bwite za leta, bakristo bavandimwe, bana bacu mwakomejwe, ndongera kubifuriza umunsi mwiza w'umubyeyi Bikira Mariya, umunsi mwiza kuri mwese. Uyu munsi mukuru wa Assomption ni umunsi mukuru ukomeye mu kwemera kwacu, kaba n'umunsi mukuru ukomeye w'umubyeyi Bikira Mariya, aho tumwizihiza tukamushimira kuko afite uruhare runini mu buzima bwacu no mu kurokorwa kwacu. Ni umunsi mukuru ukomeye w'ukwizera kwacu ko ubuzima bukomeza na nyuma y'urupfu. Akaba n'umunsi tugaragariza umubyeyi Bikira Mariya urukundo rukomeye. Turashimira abogezabutumwa, ubu ngubu bashize imyaka 125, turi mu mwaka wa yubile y'impurirane, yubile y'imyaka 2025, Bikira Mariya tubyariye umukiza, yubile y'imyaka 125, iyo nkuru nziza tugezeho mu Rwanda, akaba ari inkuru nziza y'amizero. Twishimira cyane kuba twaramenye umubyeyi Bikira Mariya, ngo tumwiyambaze mu masengesho yacu, ajya tuvuganira ku mwana we n'umwami wacu Yezu Kristo. Paruwasi rero ya Kabuye mukaba mufitanye n'amateka maremare n'uyu mubyeyi Bikira Mariya, kuba yararagijwe Bikira Mariya ajyanwa mu ijuru. Ariyo mpamvu dukunda kuyizihiriza hano ku buryo bw'umwihariko. Paruwasi rero mbifurije by'umwihariko umunsi mwiza. Yangaha ndashimira umuvugizi wa Paruwasi ya Kabuye umaze kutugezaho amateka. Twumvise aho inkomoko n'intangiriro z'iyi Paruwasi bifitanye isano ikomeye n'ababikira b'Assomption, ndetse n'izina cyangwa umurage wa Assomption aho ukomoka. Ngira ngo ababikira b'Assomption bafitanye amateka n'iyi Paruwasi, tubashimire cyane. Mpamya ko banafashije mu kumenya umubyeyi Bikira Mariya no kumwiyambaza, Bikira Mariya ujyanye mu ijuru. Ahangaha nkashimira by'umwihariko n'ubuyobozi bwacu bwa leta kuba uyu munsi kugira ngo tuwizihize neza, ko ari umunsi w'amateka, umunsi ukomeye mu kwemera kwacu, kuba ubuyobozi bwa leta bwaranaduhaye konje. Turi mu bihugu bikeya bigira konje kuri uyu munsi wa Assomption, kubera n'ubuyobozi bwacu bwumvise, bwabonye ukuntu uyu munsi kuwizihiza neza hakenewe konje. Ndagira ngo dushimire cyane ubuyobozi bw'igihugu cyacu. Murabibona kuri uyu munsi nibwo abantu benshi bajya n'ikibeho. Ubu ngubu hagiye abantu benshi guhera ejo, kubera ko kuba ari konje byaborohereje. Natwe kandi hirya no hino tutashoboye kujya ikibeho ku mubyeyi Bikira Mariya,
aho turi dushobora kuwizihiza neza. Na wundi muzi ko iminsi mikuru ikomeye iyo bidashobotse kugira ngo tuyizihize neza, iyo dahuye n'icyumweru tuwimurira kuri uwo munsi. Ariko twebwe dufite aya mahirwe yuko ku munsi nyirizina twizihiza Assomption nk'uku nguku. Ndagira ngo nshimire abasaserdoti, abiyeguriye Imana, abakateshiste, namwe mwese ku nzego zinyuranye dufatanya mu butumwa, ku butumwa mukora mu kubaka iparuwase. Twumvise amateka yayo, aho yavuye, umubare w'abakristu, umubare w'amasantrari, kugeza no kwibaruka indi paruwase ya Gihogwe. Ndagira ngo bashimire, nibo bwa mbere mbasuye mumaze kubyara paruwase ya Gihogwe. Bashimire cyane kuri uyu muryango w'abakristu, kandi mukomeze mubyare n'izindi paruwase kabira cyari nini. Paruwase rero yubakira ku ngo, kiliziya muri rusange twese umusingi wa kiliziya, aho ubutumwa bwacu bugomba guhera ni mu rugo, kiliziya yo mu rugo. Niho hambere umwana amenyera Imana, niho amenyera isengesho rya mbere, niho amenyera kwiyambaza Imana, kuyizera, kuyubaha no kuyikunda, abikesha inyigisho n'ingero nziza ababyeyi bamuha. Ndagira ngo nshimire ababyeyi uyu munsi bazanye aba bana, babateguye, babaherekeje, bakaba uyu munsi bageze ku isakaramento ryo gukomezwa. Ndashimira cyane ingo ababyeyi baba bana bakomejwe. Abandi ku munsi nk'uyu nguyu dushimira cyane, kandi no mu birori hirya no hino baba bafite ijambo, bahabwa ijambo n'umwanya, n'ababyeyi b'abatisimu. Umubyeyi w'abatisimu nawe n'undi muryango uza wiyongera kuri wa muryango mugari w'umwana, kuko umwana avuka kuri se na nyina, akagira ishami ry'umuryango wa se, base wabo, ba nyirasenge, babyara be, akagira ishami ry'umuryango wa umubyeyi we, mama umubyara, ba nyirarume, ba nyina wabo na babyara be ku ruhande rwa mama we. Muri batisimu yavutse bundi bushya hari undi muryango nawo umushamikiyeho, ari umuryango wa kiliziya uhagarariwe n'umubyeyi wa batisimu. Umubyeyi wa batisimu aba ari umubyeyi nawe uza wiyongera kuri se na nyina w'umwana, nawe umuryango we wabemera ukaba umuryango wa mwana avukamo. Dushimire cyane rero n'ababyeyi b'abatisimu baba bana bafatanyije n'ababyeyi kuva bakibatizwa, kubaherekeza, none uyu munsi bakaba babagejeje kuri iyi ntambwe y'isakaramento ryo gukomezwa. Ndagira ngo nabo mumfashe tubashimire cyane. Bakristo bavandimwe rero, umuryango ukaba ufite ubutumwa bukomeye kurerera Imana. Umwana Imana iba yarabahaye kumurera. Muri iki gihe turugarijwe
turabona ibibazo bikomeye byototera abana bacu. Bavuga ngo ijya kumara inka ihera mu ruhongore. Twite ku burere bw'abana bacu, babyeyi b'umubiri ndetse uhiyongeraho n'umubyeyi wa batisimu, kugira ngo turere abana bacu, kuko ejo amarira azaba ari menshi iyo tutabakurikiraniye hafi, tutabafashije. Ejo aho kugira ngo batubere igisubizo, bazatubera ikibazo, kandi ubundi ari amaboko yakagombye kutwunganira tugenda tugana mu zabukuru, tukaba dufite amaboko mu bato, mu bana bacu twareze neza, bakavamo abagabo n'abagore b'ingirakamaro, badusajisha, bakomeza ibikorwa tugezeho, bakomeza kubaka bahereye aho tugereje, aho kugira ngo babisenye tureba. Dufatanye rero mu burezi, iyobokamana, kubaha Imana, gusenga ni ikintu gifasha umuto kikamuherekeza, kumufasha guhora arangamiye ubuzima mu Mana, azirikana ko imbere y'Imana afite inshingano, ntarangarire iby'isi gusa. Ni uburezi bw'ingenzi bukenewe, bwiyongera ku bumenyi. Hari igihe usanga ababyeyi bashishikariye ubumenyi, ariko ubumuntu ejo ugasanga burabuze, kandi iyo abuze ubumuntu na bwa bumenyi afite abukoresha nabi, akabukoresha gusenya aho kugira ngo bukoreshe mu kubaka. Ndagira ngo rero mbifurize gukomeza kugira umunsi mwiza, wa Bikira Mariya, n'umunsi mwiza w'amasakaramentu. Paruwase ya Kabuye mukomeze mujye mbere. Dufite ikibazo bakomejeho cya za kiliziya zacu zigifunze, dukomeza gufatanya n'ubuyobozi mu bisabwa kugira ngo dushobore gufungurirwa no gusenga, kuko bitugora iyo kiliziya zitwegereye twasengeragamo zifunze. Ariko ahangaha nkashishikariza n'abapadiri n'abo dufatanye ubutumwa mwese, kuko kiliziya yo mu rugo irafunguye. Kiliziya yo mu rugo twihaye umuhigo w'uko tumanuka tugasura ingo, umusaseredoti n'abamufasha biyeguriye Imana, bakuru b'imiryango remezo, rwa rugo iyo turusuye dusiga turwubatse ruhawe umugisha, kandi n'imbaraga cyane cyane muri ya masantarari afunze, aho dushobora kubasanga no gusohoza ubutumwa naho ngaho mu ngo, kugira ngo dushobore kuba hafi y'abakristu muri ibi bihe batarashobora bose gusenga mu bwisanzure. Bifurije rero mwese kugira umunsi mwiza wa Assomption, n'umunsi mwiza w'iri sakaramentu. Ni birori n'ibyishimo by'aba bana. Murakoze, mukomeze, Imana ibaherekeze n'umugisha wayo. Nyagasani Yezu n'abane na